mose bitewe n'ukuntu yababaye aravuga ntabwo tubizi kubera ko ari mu bantu tukomeze tugenda ariko twe gutwana so abadukurije amugore ariko ikintu uvuze reka banze ngusubize hari ikintu uvuze ngo kaganga mugo mpuza afashe kaganga aryamye bakiba mu kare ka Bugesera bakiba Bugesera aryamye n'undi mugore urumva eh ariko muhoza urumva ngo ngarenzaho kuko arashi cyamuvanye wabo urumva none hari nibyo ngo bafite bago bari bafite nyine ibyanye kaganga aragenda agira gute yangu nabo basuye kaganga aragenda byose ngara birya birashira bagaruka ikigari bagoze ikigari bajya gutura kimisagara aho bitwa kimisagara naho umugabo ngakahura agira gute akubita umugore urumva ni ikibazo no ibyo ngibyo mvuga no mu rukiko birimo ntabwo ufite ikibazo ko kaganga naza kumva ibintu uri kumuvuga noneho ari buze azanye igisaso naza guca akajagari ku ma YouTube yirwa avuga ngo umwana n'uwanjye namakuru n'abagore abadukurikiye nuko we nanu twabure na kaganga ndi kumwe na muhoza yego kubera impamvu nari kumwe nayo kubera impamvu tutazi abarahuruje urumva yongera kuvuga amagambo atameshe ariko muno muri make yaragutuye binarenze urumva avuga byinshi yego wenda nago ari ushaka uri mutoya nabitekerezo byo kubaka ari ryo ushaka uri mutoya ariko ufite ibitekerezo mu myaka 21 nyine bari danje niyo mpamvu avuga ngo ariko barakubaka ni mu mutwe ntaga n'imyaka nibyo nakubwira ushaka uri mutoya ko nge twakora ikiganiro niba nashaze mfite imyaka 17 namaze imyaka 18 mbana n'umugore gusaka kaganga icyo yakoze ashatse kwihemura ngasenya urwanya imana yubatse kugira ngo nkuko nawatekereza ko wamusenye yego yavuze byinshi ariko keza ubundi ntiwakunze kumusubiza ntabwo namusubiza impamvu rero tujye kumenya muhoza ese muhoza uwo mwana banyituriraho n'uwanjye urumva wenda kaganga mu rukiko bigeze ese kubera iki umwe yajyanye no mu rukiko byavuzwe byose hagati yawe nawe abivuga twakomeje murumva ibibazo ni byinshi namwe ndabizi ko abantu mudukurikiye mufite byinshi mwifuza umuntu kubera no kumusitari urumva ni ikintu kiba gikomeye urumva kumusitari ni ikintu kiba gikomeye kubera ko nk'uwo muhoza aciye gutya abanyamakuru baravuze ati gutya nawe gutya baraturangiye gusa akazi ikintu tuhagaze na gato ikintu twagira inama abantu urumva niba ugiye gushaka shaka uzi ikikukuye iwanyu cyangwa nawe umugabo urumva ushaka uzi ko ugomba guhagarara nk'umugabo urumva umuntu azakubwira ngo kanaka kurongora umugore utahukubite cyane utamufashe utaramuhagaze ari amakuru cyane gusa abantu n'ikintu ababwira ni uko arabajije ribu ngo ese kugendana na muhoza no kwicara nawe ni icya ati hoya muhoza niba atarakureze ari we cyaho ufite n'iki kuko nari ikibazo nsanye na muhoza urumva ariko urumva ko kubona nawe kaganga bimubabaza biramubabaza urumva ariyo mpamvu divorce ntizarangira urumva ubuse ntizarangira muhoza agashaka undi mugabo kaganga azi yaho ariko atari wowe icyo ndashaka ni wowe yari afite Fatuma nizo gahunda kuri zo zimeze buriya gusa abantu babuze muhoza tujye kumubereka ariko nk'amakuru nsigaye mfite ngo nuko asigaye ameze neza aratosa ahantu hose asigaye asuka ibisuko asigaye yambara nyine urabona akagaraga aba yahoneza kurusha mbere hari igihe ushaka ukaba mu buzima butari bwiza ku buryo umuntu wese akureba akabona ko ubayeho nabi ariko hari n'igihe ushaka ukamererwa neza nyine rero muhoza akibana na kaganga ntacyo yari abaye ariko ugereranyije n'aka kanya uko ameze nyine urabona ko harimo itandukanye ariko hari igihe abagabo bahomba abagore nanone hari ukuntu umuntu ari kugira bivuga neza muhoza yari arimo umugore hari ukuntu bavuga ngo urumva imboga zibona abana ubwo se ushatse kuvuga iki urumva imboga zibona oya zibambu uzibambu mbivuga reka njye ndisebuke bakaganga wari ubizi nabyo ndisebuke bakaganga sinjya gukurikiraho urumva imana idufari buya tumubone yenda mubaza ibintu byinshi urumva umubaze nanjye nkubaze nawe mubaze naza guca amazimwe twikomereze turashaka kujya kumenya gahunda ariko ngo hari ijambo mvuze ngo imboga zibona abana urahinduka iryo jambo risobanuye byinshi uretse gato mva gato nkubwiremo ahagaze ukansuza keza wasigaye mumva se nkubwire
Wigeze umbwira ngo uransura
Afite uko atekereza kumva utuntu twose azakahimba akajugunya aho ngaho yaba ari byo cyangwa yaba atari byo. None se umusaza azasare nanye nsare? Nshikaga ngo ni umusaza. Ntabwo ari umusaza.
Niwakoze amafuta ise. None se reka mbanze nkubwire. Nimba koze amafuta akavuga ikintu hariye. Ntange se nze. Ntabwo biba. Wewe wabigize ibanga nyine kuki wabihisha kandi wewe yaravuze. Ngiyewe nakintu nigize misha gusa. Icyo mwapfu. Je crois que c'est un peu de temps. Je ne sais pas si c'est un peu de temps. Je ne sais pas si c'est un peu de temps. Je ne sais pas si c'est un peu de temps. Je ne sais pas si c'est un peu de temps. Je ne sais pas si ako si ngombwa ngo ukuri kose ugiye no gushira hano none muri libu muraregana ibiki no mu rukiko mugiye kugira muri libu ntago turi kuregana ibyo twareganye byararangiye hanyuma mu rukiko bimeze bite rukiko dutegeje gatanya ngo bahita kizinga cyanjye ngo ari ngombwa mwebwe muzabimenye ko si ibintu byose kubita nubundi ko biza uzikuri kuhisha umeze nk'umugore utwite uhishinda kandi azabyara nubundi ko igihe kizagira mu gatandukana twemenya none se ni ngombwa nyine muzabimenye byagiye hanze mu rukiko kaganga gusabye ikimo byifuzo bye Nous avons un peu de temps. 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 Kandi gufuha kwe arafuha cyane ntanabasha no kubyihanganira rero nicyo kintu cy'ambere yazize ikindi kandi aranavuga nta kintu kinya kuvuga ngira ngo mujye mwumva ibiganiro batwamwita injajwa mu mugabo se oya ibiganiro ari keza n'ubu araza kuza kubasubira oya naza ngera ngo nzamusize nyana gucavaze kuko ndashaka guye zo wancakaga iki aho nuye ko muhanda menga na meza tese ameze neza cyane ni nkuru yarakoze muguraga pupa asigaye kaba Je suis là. Yewe kera cyane. Ase kaza nawe urareye. Ngo yewe ngo kera cyane. Uwo mwanzuro waje se gute. Mutana natandukana na bya bikoreje. Na bya yimuregeye. None se ko na. Ntayese cyangwa urayibitse. Narayijugunye. Yes. Ni burundu ntuzongera no kwiyita. Tari 100,000 kare makuru mfite agira ze guze des. Ni minaje no mu 10,000. Bizaza nzanya vuga ko se kwambi. Ngo aramusebeje. No gusebanya nayo irambye. Singe wayambaye. Singe wayambaye warayise. Ubona bana gisa neza. Ubwiza bw'ikintu umuntu abo ni ubwiza bw'umugore ngo ubona ngo ndano umutima ari kintu cyacyacyo ni ukakano afite nka mubaze eh nta kibazo eh ngagize mbakire no nta kibazo nta kibazo turamubaza nta kibazo nse isyaka yavuze hari cyangwa nimwibarize ni mutakuzi dufite amakuru kandi hanyanya yuko ukibana kaganga mu byo wihanganaga byinshi no mu byatumye wenda avuga ati ndarekuye Nuko igiye kimwe bamusanze ku buriri ari kumwe n'umukobwa. Nibyo cyangwa se biduca amazimu? Mana. Umuhana baravuga. Biravugwa. Yewe nta kintu numva cyangwa kuvuga. Wena ko arakabingura kirengagiza urumva? Ariko ariko iki kintu wikita gato n'ikindi ni gusanga umuntu undi mugore ku buriri bwawe. Niba warongera ukana buryama urakomeye uri iki? Nta byabaye. Ubu sinzakubwira ngiyewe se. Je ne sais pas si vous avez un problème.
mana ibyo muri ribu byarabaye byararangiye ntago nta kintu nshaka kongera kuvuga nyine kuba utari gushika kugaruka ku byavuzwe kandi nibishashya udashaka kubivuga ndavuga ko ati muhoza nawe wasanga ari we wasenye bishaka umva reka mbabwire cyangwa se ku nawe yarabigize bashaka bamvuze ibyo bashaka ariko ngiye ntago nzaza nicara imbere ya kamera menagura ibiro byose byabaye mu rugo rwanjye wabikomenye mu mutima wawe none naze ko nubundi nta bivuga ngo mugire icyo mubihinduraho nta kintu mwamarira ni bihe bihe ukumbuye mu gihe wabanye na kaganda ibi byiza mwagenye ni ukumbuye bihe wabukumbuye mu gihe mwamarira ibyo naba se mvuga ko mbikumbera ahe byiza nari mwagiranye oya twarabigiranye ni nk'ibihe n'umuburire bya ni bihe umujya amatanga n'umukumbuye no gutamamana dusubize ntibyo akumbuye banye byinshi ukabibona oya ni byinshi birahari ibihe byiza mwagiranye gusa si ubikumbuye mese unakwere ngo ukumbira ukambwira ngo ntabwo urukumbuye uzi ukuntu neye iyo nakwanze mba nkwanze ubwo nyine nibyabaye ubwo mbifata nyine nk'ibyaba ariko ntabwo ari ibintu biba bizagaruka egira imbere gato kaganga se aba yibuka gutanga indezo y'umwana iposho barayitanga ushyira ataruka mu baziki gira hino gato umwana ntagaruwe ikintu gihari urumva umugabo yemereye gukora inshingano z'urugo no mu gihe mutaratandukana reka tugushyira hano mabwe ngaho ngwino ngo bagaragure iki agahano gatoya bagaragara ku modoka nawe uzayigura umugabo urumva nanjye niyihereyeho inshingano z'urugo urumva gutanga iposho kwishyura mituweli urumva buri kimwe cyose kaganga ababikora nta na kimwe akora kubera ko umuntu ntabwo yaba avuga ko umwana atari uwe ngo ugire ikintu umwaka umwana atari uwawe usuga ibyo bintu biba rero umwana uzi kutabyaye none se abishingire ko mfite amakuru yuko erega reka mbabwire ibyo ngibyo arimo aravuga yavuze se barayikumbura n'ikigo muza batabonakanariye ubu ngubu byarambabaje keza ari ijambo avuze ngo ako cyakora ke ari ijambo avuze ngo urumva ese watanga urumva indezo umwana atari uwawe ariko mu makuru ngo nyine afite amakuru ye urumva kandi ikindi kintu amakuru ntaguha narabitubwiraho urumva kuki kaganga wemerewe gupimisha urumva yego amaraso yawe ni akaganga bamenye ko nimba umwana atari uwe cyangwa ari uwundi muntu kaganga akahabura burana bafite uko azabivuga ntabwo yabonetse se mukuru we ntabwo yabonetse yarategerejwe arabura ubundi nk'ayo magambo yahabwa nani ku mihanda byari umunyamakuru byose niba hari ikintu kigenda ni inkuru mbi inkuru mbi buriya ushaka kumva inkuru nziza reka ariko kaba ariko inkuru mbi nyine ngo kana kabarwaye do biragenda rero makuru yanyu nibyo kakiri yarabuze ngiye ntabwo nshaka ko munyinjiza mu bintu ariko mu rukiko byaravuzwe n'ubu turacyabirimo ikibazo cya muhoza yanga kubivuga n'ubundi bikamenyekana ubwo nk'ibyo byose wanze kubivuga bizamenyekana ariko ntabwo uri kwanjye muzi noneho amakuru y'uko Rwanda Reveni urumva yabahaye fagitire ukivanamo ukajya kuyishyura fagitire y'imisoro ya Rwanda Reveni menyereka ko bafite kampani n'ibiki amafaranga akora iki iyo misoro yo wayise ariko si yaka wowe sinzi n'umuntu guhaha niyo mpamvu ufite byinshi ufite na maneke igenda ikora uzi ibyo ntarinzi pe ariko ibihumbi ijana na makumyabiri ngo nabiye ngaho kwivamo ariko bamugana ni hagati yawe n'umugabo ese nimba twarabikoze turi babiri njye nawe tukajyana kuri Rwanda Reveni nkaba mbyumvishe rega buriya no kutava mu rugo nabyo bituma hari ibintu utamenya nanone ariko nibyo ku rundi ruhande none ni ikihe kintu ukumbuye kuri kaganga nese katari kusubiza uko mbyifuza akumbuye fusete ni cyangwa uwo ariyo byakoraga wenda fusete se arayigira ikiroso kereka niwe ahantu akuriya mu kabari se basi ujya ugera gutya ngo ugende unakanyweremo ntabwo gafanta cyangwa kamite manyure murebe n'akajisho hari ijambo bavuga ngo aho yaciye ntihaca urwango urivuga hirya ujya ugera mu kabari gakora mba hawuze njya numva wabivuga ariko njye ntabwo biramba nta byakubayeho urwango ruracyahari cyane kuri pe ngiye ngira urwango rubi ushobora kuba warakomeretse ariko keza buriya ariko umuntu arenzaho ceceka ndabishabyihorere si ubwakuzi kuba ufite umwana ugasubira mu rugo ukajya kuhicara
nundi mwana oya kwica nacyo bimbwiye ko baravuga ngo ibya kiboze irakirigata icyo kiboze si umunyarwanda icyo kiboze oya naho umuntu mukuru urabyumva se ariko akubwira ngo icyo kiboze nyine nimba nyirapfusha yarateye ngo nyine hose sego ahantu hose uri uriyakira kandi nyine wa mugani ni wanyu bagoma kukwakira kazara kazi kamatsiko mfite urumva iwanyu babyakira bate kuburi iwanyu urumva uri kumwe n'abana babiri urumva ukaba wenda barasenye bagufata gute bakwakira gute ese bakubwira iki okay bamfata nk'umwana mu rugo kandi n'abana bafata nk'abana mu rugo kuko hari anago ndu umugore mu rugo cyangwa ngo umugabo mu rugo urumva mu rugo nabuzukuru babo bakabana mu rugo Nicyo cyakugoye kijyayo ukijya mu rugo kitaha burundu ugiye ugiye mu rebe ikintu cyangoye no gufata icyemezo cyo kuvuga ngo ndagiye kandi najyaga mvuga ko ni mava ntazahasubira ni nayo mpamvu avuga ko impamvu nanze gusubiriwe ngaruko nabyaranye n'uyu ariko buri umuntu ajya gufata umwanzuro bitewe ariko uraheba umuntu wavuye mu nzu isi ya muntu wavuye mu nzu harimo televiziyo harimo intebe nta kintu kimwe yatwara ko muzo ajya asahuye nabwe nabitubwire nyine ba yarabicinjije mu rukiko ariko mwese murabiza ibintu yagiye abigurisha se muhazi se cyane yarayihishe twageze mu rukiko tuyivugaho avuga ko nayo tubica no tugira yarayihishe ariko hari umunsi umwe izagaragara none se mpore kamwibariza ikintu kimwe barimo bamwe mu bari inshuti zanyu z'umuryango baguze amateleviziyo abandi bagura intebe zo mu nzu abandi bagura buri kimwe cyose koko nibyo sha reka muri za nshuti z'agahato hamwe n'iki gihe mbabwire ibintu byose twari dufite nta mushahara nari mfite wahembwaga n'ibihumbi bitanu nawe nawe yari afite tujya kubana amafaranga n'ibiki ibintu twakoresheje mu bukwe ni diaspora abana beza abantu bakabura hamwe n'abandi na wa mukecuru uravuga gasaraye hamwe ni benshi cyane amafaranga y'ubukwe byose ni abagwe nta kintu twigize dukora ni nayo mpamvu abishinze uyu bakoze urubuga kera byibuka ari rurimo umubitsi yari nde none ariko amafaranga yose urabaza wazanye za nkwano ngaho rero reka mbanze nkubaze amafaranga yo kuza ikintu yari yaragenewe uwakoye ni nde kandi na kariya kabari urumva na resitora ngo ni umudiyasipora wabaremeye mwese ibintu byose murabizi ahubwo ni ko muba mushaka kubishyira tunabashimiye bakomeze bagire n'umutima wo kubaha tugukira nawe bose na nyuma yo gukora bakomeje kubafasha bari bameze mwari mumeze nzi mufite akabari umva muryoshye ariko nyine ibintu biragenda birashira abaho kimyozi niba ari inyatsi iyo umuntu avuga ngo nzasubizwa inkwano za nyina atanze ngo nibigende uku ngo nibigende uku nibigende uku ako zazi ko mubizi wanyuma zazi ariko nzajya kubarega bazazi umva sinjazi tandese ku mwana wawe yavuye mu mufuka wawe ariko ni njye wajyanye nimba harajyanye se yavuye mu ijana ahubwo musubize abadiyasipora amafaranga yabo ahubwo bo bafite uburenganzira bwo kurega bakavuga ngo turashaka amafaranga twabaye ariko ni abana beza ushakeza ari abadiyasipora abana beza turumva tunabashimire nyine bakoze igikorwa cyiza ry'imana baramutse bareze bati kaganga na muza mudusubize amafaranga twabaye uretse kuba twese twakiyahura ntawayabona nase akaba ari mukuye wo gusaba muje none itekereza gufasha abantu nka gutyo bagakora uko nyuma y'amayeza ntaye bakabikarira ariko ntabwo babaye nabo barababaye barafite ariko njye ndeba muri komante nako hati n'ubundi ntabwo ari kubaka ko washatse uri umwana kandi umwana niwe wubaka muhoza nashaje njye we nshinzwa ko nashatse umugabo unduta ubwo rero ngo namurushaga ubwenge ubwo bwenge rero nimba nawe yarafatiye umwanzuro nicyo kintu ntazi ubwenge yakoresheje n'ubuhe yakurushije ahubwo ni njye ngo wamurushije ubwenge wabura mu rugo ngiye kuko ngo nabyariye mu rugo ngo nabonaga nta mugabo nzabona ndangije ngo amurushe ubwenge niko guhita dukora ubukwe wungukiyehe rero ndetse nacyuye iki nyine we banshinza ko bankoreye ubukwe nkambara ikanzu ngo aribyo nashakaga none ngo byamaje gukorwa ngo mpita ubwo wungutse iki ese njye ntungutse iki wungutse gusenya ubwo ibyo ntabwo narungutse kwambara ikanzu niyo washakaga
Je suis un peu plus de temps.